Ishingiye ku mateka y'ejo hashize sinari kugirirwa ineza ndetse n'imbabazi aramfata aranyumura inguma zose z'ibyaha ampa umugabane mukami bw'ijuru ahindura kamere yanjye ya kera icyaremwe gishya ahindura kamere yanjye ya kera icyaremwe gishya warakoze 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 mu mihana y'imisozi unyitaho niwandetse ndetse n'agasatsi ko ku mutwe wanjye ntikigeze gahunguka impamba y'urugendo tayifite umusaraba igorogota mwami warakoze umusaraba igorogota mwami warakoze mu mihana y'imisozi unyitaho niwandetse ndetse n'agasatsi ko ku mutwe wanjye ntikigeze gahunguka impamba y'urugendo utayifite umusaraba igorogota mwami warakoze ku musaraba igorogota mwami warakoze cyatumye umpamagara ukanyiyegereza wahinduye izina ryanjye kumwana wunamye wahinduye izina ryanjye kumwana w'Imana niki cyatumye unkunda bigezaho niki cyatumye umpamagara ukanyiyegereza wahinduye izina ryanjye kumwana wunamye wahinduye izina ryanjye kumwana w'Imana niki niki cyatumye unkunda bigezaho niki cyatumye umpamagara ukanyiyegereza wahinduye izina ryanjye